turabasuje kandi tubaha ikaze kuri YouTube channel y'Abanyarwanda niyo nkuru TV show. Uyu munsi tubazaniye inkuru idasanzwe y'ibintu byaje kuba byabera hano mu karere ka Bugesera, aha ni mu murenge wa Ruhuha. Ubwo umwe mu baturage b'abahinzi bo muri uyu murenge yaragiye gutema igitoki mu rutoki rwe ku isaha y'isa 8 zishyira isa 9, akaza kuba yasanga ikiyoka kinini cyane cyaturutse mu rutoki rwe. Aha bahasanze icyobo kinini cyane ko bivuga ko habanje kumvikana ikintu gisa nk'aho ari umutingito. Bigaragara ko ariho ino nzoka yaje kuba yavuye. Ndabizi uri kwibaza se ino nzoka yaba yavuye hese, yabaga mu butaka, ese inkomoko yayo ni iyihe? Cyane ko abaturage bagiye bagaruka kuri nyiri urutoki. Ariko aka kanya ugiye kuba wasobanukirwa buri kimwe uko byagenze, kuko twabashe kuba twabagirirayo tubatarira amakuru, kuko na nyiri urutoki yaje kuba yaduha amakuru n'abandi baturage bahari bagenda baduha amakuru. Aka kanya cyo ngusaba no kubanza gukanda subscribe, ukanda n'inzogera kugira ngo ibiganiro, inkuru zigiye zitandukanye zazica ku Ishyano niyo nkuru TV show zigiye zikugera ku gihe. Nimba utarakanda subscribe, kanda subscribe. Nawe nimba warakanze subscribe, Imana ikomeze kuguha imigisha myinshi cyane. Kadutangire inkuru yacu rero. Ku munsi w'ejo tariki 18 z'ukwezi kwa 5 2025 mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ruhuha nibwo habaye ibitangaza bidasanzwe. Ku isaha y'isa 8 zishyira isa 9 ubwo umwe mu baturage yaragiye gutema igitoki mu rutoki rwiwe, agasangamo ikiyoka kinini cyane, dore ko biri kuvuga yuko n'urutoki rwari rwangiritse byataye. Umuturage yabanje kugira ngo ni inka zamwoneye, kuko yabonaga urutoki rwe rwagiye rwangirika, nyine agasanga nk'umutumba waguye. Akomeza kugenda ari avuga ati ushobora gusanga ari nk'inka zaje zikaba zakona. Ariko uko yakomeje kugenda yigira imbere niko umusatsi wagiye ukomeje kugenda umworosokaho. Mu makuru yaduhaye yatubwiye ko nta munsi n'umwe mu buzima bwe yigeze agira ubwoba nk'ubwo yagize uwo munsi. Ubwo yabonaga urutoki rwaryamye, yareba akabona nta cyaruryamishije. Ako ntiyatinze ubwo yagendaga n'ubwoba bwinshi, arimo agenda ashakisha se arebe n'iki cyaba cyamwangirije urutoki. Hirya yahabonye icyobo kinini cyane kimeze nk'umuferege uriya bacukura iyo bagiye gushyiramo amatiyo y'amazi, cyangwa se nk'iramyo bacukura iyo bagiye gukora amarigori y'imihanda. Atangira kwikanga, biramuyobera, ubwoba buramwica, ananirwa no buvuga. Ntibyatinze yongeye gutera intambwe, yumvisha akandagiye ku kintu. Agikandagira ku kintu, kumbe cya kiyoka cyari cyagiye gisa nkaho gitemagura insina kijya munsi, cyahise kizamura umutwe. Uwo muturage akibona yahise agwa igihumure. Nko kubipa undi muturage wari urimo ugenda yahise abona umutwe w'iki kiyoka, abavugije induru, abandi baturage barahura nk'uko muri kubibona ku mashusho yanyu. Byari ibintu bidasanzwe, byari ibintu biteye ubwoba. Abaturage bahise bahurura, iki kiyoka barakigotagota. Ako kanya bahise bahamagara inzego z'umutekano, by'umwihariko bahera kuzibanze mu kagari. Ku kanya hahise haza abanyerondo bababwiye ko hari inzoka ibonetse muri muturage. Abanyerondo bahise baza batabara, bibaza ukuntu abaturage bangana gutyo batinya inzoka. Bazanye na za nkoni zabo abenshi bakunze kwita sinzi nimba ari imikongoti. Ako ni za nkoni abanyerondo bagendana, baravuga ati baje kwica inzoka. Bakihagera bakubiswe n'inkuba kubona inzoka batigeze babona n'amaso yabo. Amakuru duhabwa nuko ino mu nzoka bashe kuba bayipima bagasanga ifite metero 200 zirenga, n'umubyibuho udasanzwe kuri kubona kuri karazanye. Abanyerondo bakikubita amaso
barirutse bakwira imishwaro, n'abaturage bari bihagazeho nabo bakibona abanyerondo birutse nabo bariruka bakwira imishwaro. Ab'imitima ikomeye barahagarara, cyane ko abanyarwanda bizera ko iyo umuntu yariwe n'inzoka nta yindi nzoka yamurya. Ubwo aka kanya basigaye ni abantu bizera ko iyo bariwe n'inzoka batakongera kubarya, kuko abo basigaye n'abariwe n'inzoka bagombowe. Ako kanya ntibyatinze kuko bahise bahamagara na polisi yahise ihagera, ndetse n'ishami rya gisirikare harimo special force, kuko iyi nzoka ntabwo yari isanzwe. Abaturage barayigotagose bashaka kuyikubita, inzoka yatangiye kwizinga. Kubw'amahirwe inzego z'umutekano zo hejuru ziba zirahageze. Iyi nzoka bayirashe amasasu 2 ihita ipfa. Aho ngaho ikibazo cyasigaye kibazwa ngo ino nzoka yavuye hehe. Abashakashatsi n'inzobere bahise bahagera, ariko bamwe mu baturage twaje kuba twabaza batubwiye ko nubwo no muturage nyir'urutoki ari kwijijisha akashobora kubaza inkomoko y'inzoka, kuko bavuze ko kuva na kera no muturage bamushinzaga ibintu by'amarozi. Ashobora kubaterekera cyangwa afite nyabingi, ariko umuturage we tumubajije yatubwiye ko ibyo ari ibintu bya kera kandi byari byararangiye. Abantu benshi batangaye kubona ikiyoka kinini kingana gutya cyabaga mu butaka kikarinda iyo kingana gutya. Abenshi babanje kugira ngo ni uruziramire. Twakomeje kugira amatsiko cyane, twegereye abashinzwe umutekano tubarababaza se inzoka nk'izi ngizi nimba basanzwe bazibona. Nabo nta gushidikanya bahise batubwira ko ari ubwa mbere mu mateka y'u Rwanda hagaragaye inzoka ingana gutya ndende kandi ifite umubyimbo ungana gutyo. Ariko bakaba batubwiye ko bagiye gukora ubushakashatsi byabamenye se iyi nzoka ni bwoko ki, yaturutse hehe, ese yabaga hehe. Aya makuru turaza gukomeza tuyakurikirane hano kuri Niyo Nkuru TV show. Icyo ngusaba no gukanda subscribe ugafungura n'inzogera kugira ngo indi nkuru n'ubushakashatsi tuba twakoze ku iyi nzoka ize guhita ikugeraho ako kanya. Gukanda subscribe ni uguteza imbere ino channel, yewe no gukora umugisha w'Imana. Reka mbabwire ngo amakuru, ibiganiro nakagaruka hano kuri Niyo Nkuru TV show. Mahoro Imana ikomeze kubana namwe. Kamushimira wakoze subscribe nawe wabanye nanjye muri iki kiganiro kugeza kuri uyu munota. Imana ikomeze kuguha imigisha myinshi cyane.